Ongiye kwirirwa mwese. Banyagicumbi. Bantu ba rubaya. Gishamba shayo n'ahandi. Nishimiye ko twagiriye hano uyu munsi. Twibuka kunsho ya 21 kwibohoza kw'igihugu cyacu. Kwibohora mwagize mu ruhare ubwo ndaza kubigarukaho. Ariko reka mbanze mpere no ku bayobozi b'inzego nkuru z'igihugu cyacu. Ba ofisiye namwe basirikare b'ingabo z'u Rwanda abahagarariye ibihugu byabo n'imiryango mpuzamahanga hano mu Rwanda hari n'abashyitsi baje kwifatanya natwe baturutse kure hirya no hino mu bihugu bavuye mu bihugu by'inshuti nabo ubwabo bakaba baje nk'inshuti z'igihugu cyacu. Banyarwanda, Banyarwandakazi rero mbifurije umunsi mwiza. Uyu munsi kuba twaje kuwizihiriza hano bifite agaciro kabyo, bifite amateka. Ari meya, ari minisitiri w'ingabo bamaze kubitubwira. Gicumbi yaraducumbikiye. Yacumbikiye kwibohora abari ku rugamba rwo kwibohora. Abari ku rugamba bari bafite intwaro, twari dufite intwaro. Ariko abanyagicumbi baraturinze, baturinda dufite intwaro. Ni imisozi yose mureba nayo yaraturindaga. Twagiye muri ibi bibaya byo muri Gicumbi, imisozi n'abaturage biraturinda, tubona neza uko turwana urugamba. N'umuturage mukanya yari amaze kubitubwira, uzi amateka y'urwo rugamba rwo kwibohora n'ukuntu aka karere ka Gicumbi n'aha turi yaje kujya muri ayo mateka. Bamwe natwe muri twe aho twahoze dutuye ntabwo ari kure, ni hirya hariya mukona. Bamwe mugomba kuba mubizi cyangwa mubyibuka bari hano, ni hafi aha ngaha, kahabaye igihe kitari gito. Muraturinda, muratugaburira, mudufasha
kurwana urugamba. Kuba turi hano rero ntabwo ari binini cyane, ntabwo twabitura bihagije, ariko ni uburyo bwo kubitura. Twaje hano ngo twizihirize hano uyu munsi mu buryo bwo kubibuka, nubwo uko twabibuka kose kutaba guhagije. Ntabwo kwaba guhagije ugereranije n'ukuntu abantu bitanze hano turi no muri Gicumbi hose. Nibyo byatuma mvuga ko ibyo ari byo byose. Abanyarwanda bitanze kuko kwibohora nabo birabareba, ni ibyabo, ni ibya buri wese. Ntabwo kwibohora kw'abantu ari ibintu by'umuntu umwe, ntabwo ari ibintu by'abantu bamwe, ibintu bya buri wese. N'inyungu zo kwibohora zikwiye kugera kuri buri wese, ntabwo ari iby'abantu bamwe, ntabwo ari iby'umuntu umwe, si byo? Turumvikana? Ab'inyuma hariya muranyumva? Ndashaka ko twumvikana. Abantu rero baritanze batanga ibyo bari bafite byose kugira ngo tugere ku kwibohora. Bamwe barabizira nk'abo tumaze kubwirwa, abandi barakomereka, abandi barasenyerwa kubera ko kwibohora akenshi nicyo bisaba. Abantu barabivunikira, ntabwo bipfa kuza gusa, ntabwo bihabwa n'umuntu wundi bidashingiye kuri wowe. Ndetse muri ibyo byo kwibohora n'ibyo mwatanze, dufatanyije n'abaturanyi no mu baturanyi ba Uganda, abaturage baturiye ku mupaka, baturiye umupaka hari benshi bafashije, hari na benshi batakaje ibyabo. Muri iyi minsi ishize nasomaga mu binyamakuru abayobozi, umuyobozi wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni avuga iby'ayo mateka yo ku mupaka n'iby'abantu batakaje. Nibyo nagira ngo mvuge ko ari byo, ngere n'ikintu gito mbivugaho kubera ko usibye kwiyubaka twebwe ubwacu n'abandi bakuriye umupaka baba barafashije nabo turabibuka. Abo baturage bo ku mpaka
Ndetse ntabwo tubibutse ubu ngubu gusa aho bivugiwe. Dusanzwe tubibuka. Hashize imyaka tubibuka. Kandi tuzakomeza. Hariho abo twagiye dufasha kubasanira amago yabo yasenyutse. Hari abo twagiye dufasha tubaha inka nk'izo tubaha nk'izo meya yahoze avuga. Hari abo twagiye duha ibintu bitandukanye. Nahoze ndeba ku rutonde rw'ibyakozwe abafashijwe byageze nko kuri 250,000. Ntabwo bihagije. Nabo nk'uko tutabona ikiguzi icyo twakwishyura ibyo mwaduhaye mwikorera mwebwe nk'abanyarwanda ni nk'uko tutabona uko twakwishyura bihagije abadufashije ari abibegereye umupaka ari n'abandi abaribo bose ariko umutima wacu urashima. Umutima urashima, ubushake burahari, uburyo nibwo budahagije, ariko turabushaka. Tuzahora dushaka uburyo ibyo twifuza tukigeraho. Tuzakomeza rero. Ndetse hari n'umuturage wo muri Uganda nawe nabyo nayibonye ntyo mu binyamakuru bavuga ikibazo afite cy'uburwayi ko atakiva mu nzu kandi inzu ye twarayikoresheje twajyaga tunyura ku mipaka twambuka urujya n'uruza niko twakoraga muri ibyo bihe no kujya hanze mu mahanga yandi twakoreshaga iyi mipaka tukanyura muri Uganda tukajya n'i Burayi n'ahandi abo baraducumbikiraga aho tubimenyeye uwo muturage twaramuzanye ngira ngo ndaza kugira amahirwe yo kumubona ari hano agomba kuba ari hano niko nkeka ubwo usibye kumuvuza n'ibindi tuzamufashisha nagira ngo nze ndaza kubona umwanya mushimire. Akenshi ushimiye umwe abahagarariye abandi benshi aho udashobora kugera kuri buri wese. Reka ngaruke rero ku by'uyu munsi nibyo navugaga dushima. Gushima harimo n'ibyo nanone umuturage yavuze byo gutinyuka. Kwibohora ni ugutinyuka. Ni ugutinyuka ukavugisha ukuri ukakubwira uwo ari we wese ukeneye kumva uko kuri. Uyu munsi wo kwibohora ufatanye n'undi munsi w'ubwigenge independence twabonye uko byitwa. Nahoze nsoma ntabwo ndamenya ukuri kwabyo neza
uko ntibirangiraho nubwo bavuga ngo ni giye bigenewe nabibonye bwa mbere nabibonye mu makuru abatwoherereza ubutumwa bifatanya natwe kuri uyu munsi no ku munsi w'ubwigenge mu batwohereje ubutumwa bo hanze bihugu byo hanze bikomeye arwanditse twifuriza umunsi mwiza barangiza bavuga ngo twizeye ko u Rwanda ruzakomeza amajyambere no kujya rwubahiriza uburenganzira bw'abanyarwanda mbisoma mu makuru ibaraho sindayibona ariko ningeraho nzayisubiza ariko nagira ngo mbanze nyisubize itaranangeraho uko nayisubiza kwa mbere mu magambo make namubwira ngo ubundi se ubundi byagenda gute ariko icya kabiri nasubiza ni ukuvuga ngo ariko se ari ubwo bwigenge ari uko kwibohora ababikoze abakoze kwibohora cyangwa ababonye ubwo bwigenge nibo batazi icyo bagomba kubikoresha ubu ndi umuntu wibutswa ubu hari umuntu ndeba akansangamo ko nkwiye kwibutswa ibyo nkwiriye gukorera abaturage b'u Rwanda nk'umuyobozi wabo bijyanye no kwibohora hari uwanyibutsa icyo ubwigenge buvuze ariko impamvu irahari wenda kwa baba batekereza impamvu nuko uwaguhaye ubwigenge yabutanze mu magambo aguha igice ikindi aragisigara ibyo kwibohora abantu bibohoraga iki se ko twibohoraga ubuyobozi bubi imigirire mibi turwana n'abo bashyigikiye abayoboraga u Rwanda n'ababicaga abanyarwanda umbwira ngo nibuke amajyambere n'uburenganzira bw'abanyarwanda niwe wabubuzaga abanyarwanda iyi ntambara yo kwibohora ijya kubaho niwe wari ushyigikiye abishe abahekuye u Rwanda bamwe n'ubu bakibashyigikiye n'ubu abishe abanyarwanda abakoze genocide hano mu Rwanda baracyabunze ahantu bashyigikiwe n'abari babashyigikiye na mbere hose ubwigenge rero no kwibohora dushaka no gutinyuka
ngutinyuka tukabwira uwo ari we wese ngo kwibohora ibyacu tubifitiye uburenganzira tubifitiye ubushake tubifitiye kubyumva nta muntu uwo ari we wese ushobora kudukunda kurusha uko twikunda abantu baradufasha badutera inkunga turashima tugira inshuti turabana ariko ibyo ntawe byambura agaciro ke ntawe bikwiye kwambura agaciro ke kwibohora kwa mbere ni ukwibohora agasuzuguro ni ukwibohora agaciro ubwo reba abantu barwanye intambara bagatakaza ubuzima bagakomereka bagapfusha imiryango bagatakaza buri kintu cyose ubwicanyi bukaba bugashyigikirwa intambara yarangira ntiyabeho kwihorera bifite ishingiro biri muri twe biri mu muco wacu biri mu kumenya gutandukanya ikibi n'icyiza ntabwo dukeneye uturandata ntabwo dukeneye utumurikira ngo atwereke inzira tunyuramo yo kwiha agaciro turayizi tuzayishakira twarabiharaniye twarabipfiriye nta n'umwe ufite uburenganzira bwo kutuzana agasuzuguro nta n'umwe mukwiye guha amatwi uzana agasuzuguro hano u Rwanda ntabwo ari umurima watijwe abandi ngo bawuhingemo ntabwo ariko bimeze niko abanyarwanda mukwiriye kubyumva niko dukwiriye kubyumva twese igihe cya ziriya ntambara z'amasasu cyarashize igihe cy'ubwicanyi abanyarwanda bica abandi bafashijwe n'abandi bo hanze byarashize ubu intambara iriho dukwiriye kwibandaho ni intambara yo kwiha agaciro ni intambara yo kwiha agaciro duha abana bacu amashuri bakiga ni intambara yo kwiha agaciro duha abanyarwanda ubuzima tukabaha amavuriro tukabaha aho kwivuriza abanyarwanda abana abagore buri wese ntakomeze kwicwa n'indwara zitakica abantu ahandi aho ari ho hose kwiha agaciro twigaburira iyi misozi tukayihinga tukayitera amashyamba tukarinda ubutaka tukorora tukigaburira ibisigaye tukajyana ku masoko
tukubaki mihanda, tukubaki nindu. Tukubaka, uko dufite muri twe, haribicha tutara ajaraho, hariko dufite byinshi muri twe dushobora gukoresha kugira ngo ibyo bindi tubigereho. Sibyo banyagicumbi, banyarwanda muri hano. Iyo niyo ntambara. Imiyoborere myiza. Aho abayobozi bumva abaturage bagakorera abaturage bagakorana nabo. Aho ruswa n'ibindi bibi bimunga ubuzima bw'abantu tukabica burundu. Ruswa, corruption, ntabwo ari Nyarwanda, ntabwo ari Nyafurika. Ibyo ne tubirwanya, ibindi byose bizisobanura. Bizaduha agaciro, tudahora tugomba gusobanura buri munsi. Bizaduha kwibohora, tudahora dusobanura buri munsi. Tudahora dukesha undi uwo ari we wese buri munsi. Ku buryo uwagufashije mu gitondo agaruka nimugoroba akabikwishyuza mu bundi buryo. Uwagutije ipataro yo kwambara mu gitondo akaza kumugoroba akakubwira ngo ari ku ipataro yanjye ko wayisize icyondo. Ku buryo akubwira ko agiye no kuyisubirana. Tugomba guharanira kwiyambika kugira ngo iyo njyuro iveho ya buri munsi yo kubwira ngo naguhaye ipataro yanjye none wowe kuyambaye nabi cyangwa ko yahinamiranye. Ibyo tugomba kugira inzira ibivamo. Niko kwibohora. Kwibohora bindi by'amasasu by'intambara twarwanye byahitanye abantu ibyo na amateka twashingiyeho amasomo menshi twavanyemo ariko bisigaye tugomba guharanira nibyo bikajya muri buri munyarwanda wese. Kamenya ko afite uruhare. Kamenya ko agomba kugira inyungu muri byo tugafatanya tukava muri ya politiki yinda abantu bazi yo mu mateka yarobanuraga abanyarwanda kabwira umuntu yuko ari umututsi yari umuhutu yari umutwa ndetse ntibigarukiraho akagura ko ibyo ntibinahagije ntabwo mutandukanye gusa ahubwo mugomba no kwicana. Oh, abandi bati ahubwo batinze kubitubwira nabo akaba ari uko babigenza nyine. Nshira abantu umugani w'isenene murawuzi. Isenene ujyona abantu bafata isenene birukanka mu mihanda ahantu hose bafata isenene bamwe imodoka zikabagonga yirukanye isenene ku matara yo ku muhanda. Ziriya senene iyo bamaze kuzifata bakazishyira mu kintu mu container uzicyo zikora muzabikurikirane murebe ziraryana muzakurikirane murebe iyo zamaze gufashwa gufatwa zashyizwe ahantu muzishyira mu biki mu bicuma burya ziraryana burya bivuze ngo nta kintu cy'igicucu nk'isenene kubera ko aho bazikize ziraho ziryana
ntago zibuka ko hari uzitegereje kuzikaranga zose hamwe akazishyira you know zahoze ziryana hagati yazo zitazi ngo ziri bujye ahantu hamwe uri buzirye azitegereje ariko zabanje kuryana abantu rero abanyarwanda ntituzabe nk'isenene ntimukabe nk'isenene kuryana kandi hari ubategereje uri bo bagaragure uko bagaragura murabyumva ntabwo twaba nk'isenene turi abantu biyubaha biha agaciro niko bikwiriye nta kundi nibyo bivamo na bwa burakari bwo kubwira umuntu uwo ari we wese wowe genda ucunge ibyawe wiza kucungira ibyanjye wiza kumbwira uko ncunga ibyanjye Mwese ubona ko abantu barwanya izo ntambara zose bagakomereka bagahagarika ubwicanyi bakabuza abantu kwihorera bakubaka igihugu barangiza bakaba abantu bari aho babereyeho ngo kutubahiriza ibiremwa by'umuntu biremwa by'umuntu se ni ibihe birenze ibyanjye nanjye ngomba kubahiriza muntu nibo baremye ibyo biremwa by'umuntu ze nabo ni ibiremwa nkanjye twese abu Rwanda Afrika Europe America Asia everywhere twese turi ibiremwa ntawaremye undi icyo twakora ni ukubahana ni uguhana agaciro ni ugufatanya tugakorera hamwe muzi ibisigaye biriho by'iterabwoba ahantu hose aha ntabwo birahagera nizere ko bitazahagera isi yose yayogojwe n'ibikorwa by'iterabwoba abantu bica abandi gusa abantu bakituritsa bagahitana abantu bagahitana impinja bagahitana ku isi yose bagakora ibidakorwa hose nta gihugu bitageramo aho kugira ngo abantu bafatanye turwanye ibyo ngibyo bitera ubuzima kuba nabi mu iterabwoba barangiza bagahindukirira abandi nabo bagatangira kubatera ubwoba aho kugira ngo dufatanye turwanye iterabwoba wowe uraza ku ntera y'iterabwoba iyi si tubamo natwe turayizi kuko nababwiye twese turi biremwa niko abanyarwanda mukwiriye kwibona ko muri ibiremwa nk'abandi nk'abo birirwa babazana iterabwoba kwibohora ni ukwanga iterabwoba ntabwo nzanaho iterabwoba ndaryanga nta nubwo wangira umuntu w'iterabwoba kuko ntabwo ari yo kamere yacu ntabwo ari wo muco wacu ntabwo ari yo politike yacu politike yacu ni iyo kwiyubaha ni iyo kwiha agaciro ni iyo guhana agaciro
Buruwe sakagahundi. Buruwe safitikia tanga. Buruwe safitikia bona. Ukoni kukuiwa hora. Ukonumva. Niko ukwiriye kumera. Bantu ba gishamba sha rero ba rubaya ba gicumbi ubwo ndabwiriramo nabandi mu gihugu hose ibyo navugiraga ha ndabwira buri wese ariko ndahera kuri mwe muri ha ngo inzira turimo aho tugeze naho tuva nibyo bituranga muri uko kwibohora duhereye kuri twebwe ubwacu kuri buri wese nta nubwo twakwibohora birumvikana ntabwo tuzakora ibidakorwa bibi ngo tujyaho tuvuge ngo abantu bigira icyo bavuga ngo twikorere ibyacu iyo byageze kubikora ibi ntabwo biba bikiri ibyawe wenyine kubera ko bigira ingaruka ku bandi wavuga rero avuga ko hari ikintu cyabaye kibi ibyo twakiganira tukacyumvikanaho ukanyumvisha ukuntu hari kibi kigakosorwa ariko ntabwo watangira wumva ko nanjye nabandi ari inkozi z'ibibi gusa badashobora kugira ikintu bikorera ntabwo ari byo buri wese agira inenge abo muntu yaba abantu byaba igihugu inenge yanjye rero y'igihugu cyanjye inenge yacu dukwiye kuyishaka tukayimenya tukayikosora ariko yitegereje ko undi muntu azaza kugukosorera inenge yawe kuguhanaguraho inenge ufite icyo bivamo ntabwo akosora inenge ufite ntayikuraho ahubwo akuzanira inenge ye akayigereka hejuru y'iyawe ubwo ugatahira inenge ebyiri wari ufite imwe wa wundi wakagumana yayindiye nta nenge yindi ya kabiri dushaka bituruka ahandi inenge twaba dufite ni yacu turashaka ko twayikosora numfasha kuyikosora utazanaho inenge yawe tuzafatanya banyagicumbi reka no gutinda cyane mbabwire ko inshuro ya 21 yo kwibohora twayizanye hano kubera impamvu nasobanuye byari ukubaha agaciro nk'uko mwakahaye kwibohora byari ukubibutsa no kubakangurira ibikorwa dukwiriye kuba dufatanya twese kugira ngo dukomeze inzira yo kwitera imbere twumva ntawe dusiganya ubwacu hagati yacu tudasigana hanyuma tukabona uko dukomeza guhangana n'ibyo tugomba guhangana nabyo ari ibiri hano mu gihugu ari n'ibiri turuka hanze ariko nk'uko twabibwiwe kwibohora ni ugutinyuka ni ugutinyuka ugahangana ni ugutinyuka ugahanganira ukuri ukuri kwawe n'ukuri kw'abanyarwanda mugire amahoro y'Imana